ibihe byiza wari wose atandukanye ndagusuhuje kandi ndakwifuriza amahoro mu byirimo byose bitandukanye. Nimba bitameze neza, humura bizagenda neza. Nibyo mwifuriza kandi mbyifuriza n'abandi bose batandukanye. Ndagushimiye wowe ukomeje kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, aho ujyamo ukandika Papa Buzima ukabona inkuru zose tubagezaho zikoranye ubuhanga buhambaye ndetse n'ibyegeranyo tubakorera. Kora subscribe, ukore follow, dukomeze kubana 5/5, unabisangiza abandi ku mbuga nkoranyambaga zose zitandukanye, urabuduhaye inkunga ikomeye. Reka tugaruke muri wa mwanya tugusobanuriramo amazina, tukubwira ngo dusobanura amazina agezweho, ushobora kwita umwana wawe wogiye kwibaruka. Dusobanura amazina y'abantu ku giti cyabo bakimenya imico n'imyitwarire ibaranga. Dusobanura amazina y'abantu bakundana bakamenya urukundo rwabo nimba rushoboka n'uko rushobora kuba ruhagaze. Ibyo byose ubikeneye, twandikire cyangwa duhamagare tuzabigukorera. Reka tugaruke ku mukunzi wacu wadusabye izina Liberata. Liberata ni izina rihabwa abana b'abakobwa. Rikomoka mu kilatini, risobanura umuntu wibohoye, ufite umudendezo, ubwisanzure. Izina Liberata ni izina riri mu mazina ya mbere, ridafite aho ribogamiye, rifitanye isano no gukundwa n'Abanyamerika. Ni izina kandi ku isi ya Rurema rifitwe n'abantu benshi batandukanye kandi bafite amateka akomeye. Liberata ni umuntu wihariye utajyugira ibintu byinshi, ntabwo ushobora kumushyira mu kintu adashaka. Iyo yafashe umwanzuro aba ari navuguruzwa, navugirwamo. Ni wa muntu uba wumva yatanga amategeko buri wese akayagenderaho. Kugira ngo muhuze ni ukucisha bugufi kandi ukamucisha ku ruhande, ukamwereka ko akuyoboye. Ni umuntu ushimishwa n'akantu gato kandi kadahambaye. Kumwereka ko muri kumwe cyangwa kumwereka yuko icyo yashaka cyose wakimukorera cyangwa se ukamufasha, ahita kwiyumvamo ndetse akaba yaguha ibyo byose. Liberata ni umuntu wihariye ugira umujinya ndetse utagipfa kuva ku izina. Gusa umujinya we kugira ngo ushire, abashaka ko wamwegera ukamwereka ko ari we uri mu makosa ndetse mukumvanamo kimwe, mugasabana n'imbabazi, ibyo ngibyo bihita bishira. Ariko iyo utavuye ku izima, nawe biba bigoye kugira ngo azave ku izima, kuko ni wa muntu wihagarara utagipfa kwemera. Gusa yemera kuko hari abantu bamuganirije cyangwa bamubwiye ko ibyo yararimo cyangwa ibyo yakoraga bidakwiye, kuko ni wa muntu wumva abantu kandi utajya upfa guta umwanya cyangwa se ngo apfe kunanirana. Ni umuntu ushobotse, uretse ko rimwe na rimwe agira amategeko ye, akumva uko abivuze ariko byagenderwaho ndetse nta n'uwamuvuguruza. Ni umuntu ugira igitsure ndetse buri wese atapfa kwisukirira kuko abatinyitse. Abamubona inyuma bavuga ko ari wa muntu uhambaye ndetse ushobora kuba utinyitse kuko abantu baramutinya cyane. Gusa muri we siko ari kuko uyu umwungutse n'inshuti cyangwa ukamwegera ukamuganiriza, usanga ari wa muntu mwiza usabana, ufasha abandi, ubwira ikibazo cyawe akacyumva ndetse akagikemura ndetse akaguha n'umurongo wagenderaho. Liberata yakiri umwana akura ari wa mwana utegeka abandi, uba wumva yatanga amategeko mu rugo kandi ababyeyi be bakamwitaho cyane. Ntabwo ajya yumva impamvu umuntu yakora amakosa, kuko kuri we aba yumva ikosa ari ikizira. Kandi akura ari wa mwana uba wumva ko ubuzima bwe bwose yabaho ari busa nk'aho arenze ku bandi. Mu rukundo ni umuntu wihariye utajya upfa kujya mu basore. Abasore baramutinya bitewe n'uko abagaragara inyuma ndetse n'imivugire ye, kuko ni wa muntu mushobora kuvugana akakubwira amagambo akuzimiza ukaba wakeka ko ibyo mubwira bitashoboka. Gusa uko ukomeza uhatiriza umwereka ko umukunda, bishobora gutuma umutima we ugutekerezaho cyane ndetse akaba yaguha rwa rukundo washakaga. Gusa arakunda nubwo bimusaba gukunda igihe kinini kugira ngo umwiyegurire nawe akwiyegurire. Gusa iyo yaguhisemo ntabwo yapfa kukubabaza kuko aba ari wowe gusa yahaye umutima we. Ni wa muntu w'umwizerwa mu rukundo kandi ukunda rimwe gusa utajya upfa kujarajara. Ibyo byanze nibwo abivamo akajya mu bandi. Ni umwizerwa wihariye utagira ibintu byinshi muri we, uba wumva ibintu byakagenze uko byakagenze, ntabwo aba yumva impamvu wagwa mu ikosa kandi waribonaga. Gusa yemera ko ibintu byose bishoboka ndetse bishobora no kubaho. Ni umuntu usabana n'abandi utajya upfa kwirengagiza, uretse ko rimwe na rimwe ashobora kwijijisha akigira nk'aho atakwitayeho kugira ngo arebe uko witwara. Ni umuntu uzi gushyira mu gaciro kandi wihariye.
ni umuntu utekereza ibintu byose ku murongo wagutse uretse ko agisha inama. Igitekerezo umuhaye ashobora kukigenderaho cyangwa akacyanga bitewe n'uko acyumva. Ni wa muntu utajya upfa gukomeza ibintu, woroshya ubuzima kandi uba wumva yakwisanzura ku bandi ndetse agasabana na buri wese. Ni umuntu wihariye ugira imvuduko muri we n'iterambere kandi wumva buri wese unacisha make rimwe na rimwe, buretse ko iyo umweretse ko umutegetse cyangwa se hari ibyo ugomba kumugengaho nawe akwereka ko bidashoboka, bikaba byatuma umubano wawe nawe utagenda neza ukazama agatotsi. Liberata ni umuntu urwana ishyaka, uharanira gutera imbere agateza imbere abe ndetse n'abandi bose batandukanye. Ni umuntu yari umubyeyi ukunda abana be, ubarwanira ishyaka, agakunda inshuti ze ndetse n'abavandimwe be n'aho akomoka. Buretse ko iyo hajemo kidobya bishobora guhinduka, ariko ni wa muntu ugaruka vuba iyo umwegereye ukamusaba imbabazi. Umuziro ni ukumwereka yuko udashobotse cyangwa se hari icyo ushaka kumutegeka watagishaka, biba bigoye kugira ngo uzongere umwigarurire ndetse wigarurire n'umutima we, kuko ni wa muntu ukunda icyubahiro kurusha ibindi. Uba wumva ko niyo yaba ari mu ikosa we wamwegera ndetse ukamwumvisha ikosa nyuma nawe arabyemera agaca bugufi, mugasasa inzobe, mukiyunga, mukabanamo mu buzima mwifuza kandi buzabateza imbere, bugateza imbere n'abandi. Liberata z'ubuzima ndetse n'igisobanuro cyabyo, ni wa muntu uzi gukora, ntabwo apfa kwicara hamwe, aba yumva yashakisha akiteza imbere mu bintu byose bitandukanye, aba yumva kuri we icyiza ari uko we yakwikorera akibonera ibyo ashaka byose, apana guhanga amaso abandi nk'ubu buzima tubayemo. Ndagushimiye wahuri hose hatandukanye, nkubwira ngo bana natwe wahuri hose hatandukanye, komeza ubane natwe ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, byamo wandikemo papa buzima uzatubona, ubundi ukomeze kudukurikira. Ndakurarikira gukurikira ikiganiro Ensashe Talent Show tukugezaho abantu bafite impano zitandukanye. Nje nitwa Mucuti Jacques Ensashe papa buzima, ndagushimiye, ciao ciao, ndagukunda cyane.